Woya byo gutandukana na Dr. M ntago ari ikibazo. Eh ntago ari ikibazo njewe ntago nakomeza gukundana n'umuntu past famille yiwe. Ubu muri make mwatandu. Nagiye mbona abantu baguma gutera amakomantari ngo famille si umushinga atari umushinga. Atari umushinga. Eh kuko wakwicara ku mutogoto w'inkono n'ushaka wicare ku ijambo. Tuwa tureta wa yankono. Ni wicara ku mutogoto bizarangira bayiteruye. Nari umushi wabaye ikigoryi. Impamvu nariraga kwa njyanayo rero nariraga kujya kureba utekereza utuhaka iki. Nuko ubwo niba atarabikunze avuga ngo azansurira muri ghetto sinshaka ansurira muri ghetto niba ari ukunsurira muri ghetto azajya aziwanjye ansurira iwanjye nk'uko ansurira iwanjye. Nashaka kumenya se na nyina nkamenya n'umuryango we. Ntabwo nshaka kumenya muri ghetto yiwe. Niba ashaka kuguma ko musura muri ghetto ajya azansurira iwanjye muri ghetto ntacyo bimbwiye. Nawe ngero numvaga namenya uwo muryango ngo uteye ututekereza icyo uhaka iki. Ubwo rero ntago nshaka ko njye nagera kuri rwa rwego rwo kubwirwa n'umubyeyi ngo sinshaka ko ntashaka ko mubera umukazana. Wowe urinda ujyaho bakubwira ko badashaka kubabera umukazana waneho weretswe ubundi. Ntega ntago njyewe imyaka ngezemo ariyo kubeshya ngo urankunda ngo akira yaho rute ngo akira ibiki. Wapi ngeze mu myaka y'umuntu ufite gahunda. Njye mbonereho no kubwira abafana kuvuga ngo niwihutishe umusore. Njye nta musore nigeze nsaba Imana witonze. Ntawe nkeneye uwihuta kuko muri iki gihe dukeneye abantu bihuta ntabwo dukeneye abantu bitonda. Urumva nawe ibyo kumarana n'umusore amezi atanu bamubaza ngo mama we nuwuhe ngo ibi n'ibi ngo mu rugo nihe hakirebesha Nyanza uwo simukeneye njyewe. Nkeneye umusore mbwira mbaza ntufite gahunda cyangwa ntayo ufite ibihumbi ijana mfite ibindi ijana tujyara turangure bombo na biskuit tugire gute. Sha mana narabimubajije kenshi ubu nta bikindimo. Njye n'ibintu nibagiwe kuko narabimubajije arambwira ngo azashaka ghetto ngo nzamusurire muri ghetto. Ubwo rero njyewe hari ukuntu mbaza umuntu nkamubaza ibintu byose byambwiye nkabiyungurura nkavuga nti ibyo birajyanye ibi ntibijyanye. Ubwo rero arambwira ngo azashaka ghetto ngo nyimusuriremo. Sha numva ni ikintu mbese numva ni ibintu bitabaho. Ariko si umukunzi wamusuye muri ghetto ari ikibazo. Ariko se ukaba ufite iwanyu nyuma ukajya gukodesha ghetto ngo bagusurire muri ghetto. We na Dr. M muri gutwika. Mana sindi mu mutima we kandi njye sinjyana nanatwika na tutarakora ikiganiro nabanjije kumubwira inshuro nyinshi. Umwami wazamwumvisha ukuri kwa vava njye ntago njya ntwika namubwiye nti rero uzano kuri imihanda uje kuvuga ikintu cy'ukuri apana ibinyoma. Ntabwo abafana bagenewe ibinyoma uraza ukababwira ikintu cy'ukuri kitarukuruka kireka. Naramukundaga ariko nagiye mbona abantu benshi baragiye bakora amakomanteri ngo vava ngo yavuze ngo yagarutse ku kintu cy'iwaba Dr. M. Ni ukuri iyo umuntu agusuye inshuro zirenga icumi utazi iwabo ugira amatsiko yo kuhamenya. Ubwo rero ntabwo nagendana n'umuntu ntazi famiye ye nta nubwo nagendana n'umuntu ntazi iwabo. Urumva ntabwo ubira kubitekerezaho kandi ku burenganzira bwa muntu utarebeye no ku bantu ngo ibyo bavuze nawe ugomba kwihabije muri wowe. Ukavuga ati se uyu muntu ntabwo nzi wabona urugero. Ashobora kurwara se ntashaka umukura simpabone. Ashobora na se no kuba ari no kumbeshya hari impamvu ituma atajya kunyereka famiye yiwe. Nyine mbese ubitekerezaho ubundi ikintu uba ukwiye gutangaza mu itangazamakuru ni ikintu cyageze kuri finali. Ariko igihe umuntu yakoze indirimbo ashobora kuza akitwikira biraho. Rero biragoye kumenya umutima w'umuntu ngo utekereza gute. None se vava nusanga ari gutwika. Njyewe nta kijya kintungura kuri iyi mihanda. Njye naje i Kigali nsa ngo no gupagasa ariko ku rwanjye ruhari ukuvava nicaye aha ngaha ntabwo ndeba ubukwe. Ntabwo ureba burya kwa kundi umenya icyo akunda nawe akamenya icyo ukunda niho hava iki urukundo. Nawe ni vuga ngo nyasha ngo umwe ni muremure ngo undi ngo ni muremure ngo bose ngo barareshya. Nta mugore ujya ubona mugufi y'umugabo ari muremure cyane. Nta mugore ujya ubona ari agakara umugabo ari inzobe. Oh yes ndagusuje kandi nkwifurije kumererwa neza wadukukiye mu bice bitandukanye waba udukukiye mu butumwa wadukukiye uri hanze y'u Rwanda. Ni iby'agaciro kuba tubana nawe ni iby'agaciro kuba ufata umwanya wawe ukareba ibiganiro tubagezaho umunsi ku munsi. Ni Urugendo TV ngushimira wowe wisharinga ibiganiro byinshi tujye tubagezaho
umunsi ku munsi turi kumwe na turi kumwe na Vava nange kuvuga Rayira turi kumwe na Vava akari ni Valentina Vava umeze gute meze neza ndashimye imana nangiye gushyira ngo akazina mugene Yeah, I'm going to go to the TV show. TV show. Icyo kimana yari yangiriye neza iramfasha kurya numara umwaka n'igice ahantu nta muntu urakubwira ngo ngezemo amezi abiri naryo ribarishimwe rikomeye umva ariko sigeye witonda witonda ne urango umunsi ko umuntu ufite umukunzi ukuntu abayitwara wono kandi wansubiza ngewe naho ibindi ntawe njya nsagarira ngewe ubukwe tubwiteze ryari rero ubonye je wunda ntavuga ngo save the date twajyanye kwa Rayira nyine abantu bari gutwika abantu bari gutwika ntago wamenya ukuri kuko ibintu abantu bose babigize agatwiko ntumenye ukuntu kuri kumeze ariko buryo umusore yakujyanye waba akavuga ati papa n'uyu mama nguyu wenda muvuye no mu murenge nibwo baranga ubwo bukwe burahaje naho se byaba ari ibintu biraho ku imihanda ubibone iki ko ariko abantu uko bakunda gutwika ubwo ni iki ko ari ukuri uwe na Dr. Emu muri gutwika Mana sindi mu mutima we kandi nje sinjyana nanatwika na tutarakora ikiganiro nabanjije kumubwira inshuro nyinshi umwami wazamwumvisha ukuri kwa Vava nje ntago njya ntwika namubwira rero uzano ku imihanda uje kuvuga ikintu cy'ukuri apana ibinyoma ntago abafana bagenewe ibinyoma uraza ukababwira ikintu cy'ukuri kitarukuruka kireka nawe arambwira ngo ntajya twika ubwo rero hejuru y'ibyo nta bindi nzi kuri Dr. M niba twika niba adatwika ariko nje yari yanyibwiriye yuko nawe adakunda gutwika mu by'ukuri kandi ubona namukunda naramukundaga ariko nagiye mbona abantu benshi baragiye bakora amakomanteri ngo Vava ngo yavuze ngo yagarutse ku kintu cy'iwaba Dr. M n'ukuri umuntu agusuye inshuro zirenga icumi utazi wabo ugira amatsiko yo kuhamenya ubwo rero ntago nagendana n'umuntu ntazi famiye ye nta nubwo nagendana n'umuntu ntazi wabo urumva ntago ubira kubitekerezaho kandi ku burenganzira bwa muntu utarebeye no ku bantu ngo ibyo bavuze nawe ugomba kwihabije muri wowe ukavuga ati se uyu muntu ntago nzi wabona urugero ashobora kurwara se ntashaka aho mukuru asimpabone ashobora na se no kuba ari no kumbeshya hari impamvu ituma atajya kunyereka famiye yiwe nyine mbese ubitekerezaho ubundi ikintu uba ukwiye gutangaza mu itangazamakuru ni ikintu cyageze kuri finali ariko igihe umuntu yakoze indirimbo ashobora kuza akitwikira biraho rero biragoye kumenya umutima w'umuntu ngo utekereza gute none se Vava nusanga ari gutwika njyewe nta kijya kintungura kuri imihanda njyewe naje Kigali nsa ngo no gupagasa biriya byose urupagasa wotarubura biriya byose mbibona gutyo bikaza nka nyamuhoyoyo bikongera bikazima bikagurumira bikongera bikazima niba ari bigurumira bizagurumira bigere he bizima niba ari iby'ukuri igihe kizageraho bibi by'ukuri ubwo rero nta kindi Vava navuga nzi natangaza nzi none se Vava uyu munsi ko hari abantu ariko bahora bandika muri komenti ndavuga ngo uyu musore utagikura amizi rinete agahora kuri ibiganiro yihishe uzi yaba ari gukina Vava wacu dukunda cyane ibyo gukuramo rinete byo ajya zikuramo yego hari ajya zikuramo muri kumwe hari ajya zikuramo iyo aje gusura
Oya nkiyare gukora izo ndirimbo. Yagusuyese mu rugo ukamuganiza kumbwira ati ndashaka kumenya wanyu nge kugusura akubwira ko azakujyana bijyari. Sha mana narabimubajije kenshi ubu nta bikindimo. Je ni ibintu nibagiwe kuko narabimubajije arambwira ngo azashaka geto ngo nzamusurire muri geto. Ubwo rero ngewe hari ukuntu mbaza umuntu. Nkamubaza ibintu byose byambwiye nkabiyungurura nkavuga nti ibyo birajyanye ibintu ntibijyanye. Ubwo rero arambwira ngo azashaka geto ngo nyimusurire musha numva ni ikintu mbese numva ni ibintu bitabaho. Ariko se umukunzi wamusuye muri geto ari ikibazo. Ariko se ukaba ufite iwanyu nyuma ukajya gukodesha geto ngo bagusurire muri geto. Kandi ariko akubwira. Ubu ni ubyanga ugasanga akakwanga. Nakasa mutwe nge vava naje nje gupagasa. Nukuri ni ryo sengesho navuye inyamasheke nsenze. Urupagaso rero sinarubonye nzacyura urwo mbonye. Ubundi mana yo mwijuru nimba wumva gusenga ko abanyami babaro n'indushyi uzamba bari umugabo duturuka hamwe. Ufite ya samba ufite nakakaza umbona ho ndakubita umugozi mbona ho ndakushyira icyo giti cy'umwumbati. Mvuge ngo ndorora ikimasa ngishumike muri iki kiraro. Hanyuma mbone yafumbire igihe cy'isoko ry'abashini amafaranga naboneka nkijyane mu isoko naho rero ibyo guhanga amaso ngo umuntu ngo ni umukire ngo umuntu ngo waturuka mu kibosi ngo umuntu yarambwiye ngo arankunda byose birarya. Hari umunsi se abantu batirirwa bavuga ko imihanda ko bakunda abantu ibyo ntago birya. Kandi noneho ngiye mbonereho no kubwira abafana kuvuga ngo ni wihutisha umusore nge nta musore nigeze nsaba Imana witonze ntawe nkeneye nkeneye wihuta kuko muri iki gihe dukeneye abantu bihuta ntago dukeneye abantu bitonde urumva. Nawe ibyo kumara n'umusore amezi atanu bamaze ngo mama we nuwuhe ngo ibi nibi ngo mu rugo nihe hakirebesha Nyanza uwo si mukeneye ngewe nkeneye umusore mbwira mbaza ntufite gahunda cyangwa ntayo ufite ibihumbi ijana mfite ibindi jana tujyara turangure bombo na biscuit tugire gute. Ega nago ngewe imyaka ngeze mari yo kubeshya ngo urankunda ngo akira yaho rute ngo akira ibiki wapi ngeze mu myaka y'umuntu ufite gahunda pana kuza kumbeshya rero ngo ndagukunda sibyo birarya. No mba nkeneye umusore uza akavuga ati rero ngewe nkeneye umugore ni urugero ariko nta bushobozi mfite. None ufite angahe ngo dushyire hamwe duzunguze tubone uko ejo tuzabona ikibanza cyangwa se ikibanza kirahari ariko nta bushobozi mfite bwo kucyubaka none dukora iki kugira ngo tuzubake cya kimanza. Uwo rero uvuga ngo nshaka ko dufatanya muri uburyo niwo nkeneye nawe wo kubwira vava ngo arankunda n'amezi atanu agashira icyumweru kigashira kwezi no. Urese papa umama wawe si yakubonye se yabonye kufite umukufite mukundo. Ah mami ibiganiro arabibona bimwe arabishima ibindi akabigaya. Ibyo akunda kugaya urabona urwego ngewe ngezeho ndi umuntu ugera iwacu nkagenda afite nk'ibihumbi ijana cyangwa se nka magana atanu nkagura inka. None aravuga ati uriya musore uramuzi ntihoye uzi wabo ntihoye. None se ko mba mbona mwakoze ibiganiro ngo mwagiye mu nzu mwatetse imireti nyuma numara kubwegeka urumva uzashobora kwigurira ya hene waguraga. Urumva bya bihumbi ijana wabonaga uzaba ukibonye ko uzasubira hasi ukajya gutwita amezi icyenda ukabyara rimwe na rimwe ntuzi ni wabashobora no kuzagukata akigendera. Akunda kuvuga ko ngo yakuriye Uganda ashobora no gusubira n'iyo Uganda ati ugasanga ubuzima bwawe busubiye hasi ati na wa mwana ntubona ahantu uzamujyana kuko utahazi. Ati ubwo rero inama nkugiriye ni iyo kugira ubwenge ubwo rero urumva ko ntabwo aba yabikunze. Ikindi ajya avuga rero aravuga ngo ibintu byo gutwika ibintu bitari ukuri buriya mama ntajya bikunda kwitangazamakuru. Abashaka ngo muze wenda muvuga ati tugiye kujya mu murenge nabo bafana banyu babareba bakitegura ngo umunsi w'itariki n'uyu nguyu nawe se mukoze ikiganiro kwa Irene murakundana mukoze ikiganiro kwa Kamana murakundana mukoze ikiganiro hehe murahora muvuga inkuru imwe ati muzaze muvuga ko umwazi waba wundi umwazi w'ababyeyi wundi mwavuye no mu murenge. Ariko bya mama avuga nabonye n'abafana bose baragiye babivuga. Naje wabivuga. Ndimutekereza se wamuretiwe mama wavuga. Nyine mama yabonye twakose ikiganiro nyine turi kubivugaho ahita nyine byanze bikunze umubyeyi yajonjora mu ikintu kimubabaje akaba ari cyakomoda. Ehe. None se papa. Umunsi k'abafana bawe nk'abantu tugukunda cyane umunsi twumvishe ko mwatandukanye. Kandi twa tuzi. Waje byo gutandukana na Dr. M ntago ari ikibazo. Ntago ari ikibazo njewe ntago nakomeza gukundana n'umuntu. Hasi famiye yiwe. Ubu muri make mwatandukanye. Nagiye mbona abantu baguma gutera amakomantari ngo famiye si umushinga atari umushinga.
umusore ashobora kukubwira ati ndagukunda ndagukunda ejo ugasanga uhuye nibibazo ugatangira kuvuga nge nabonye umwana akoze ikiganiro avuga ko yatewe inda n'umupolisi n'umwe mu bapolisi avuga ko yari mayibobo aryama ku mbaraza z'abaturage uwo mupolisi ngo amutere ndakorera muri Nyabugogo azi ko ari umupolisi ariko ntazi izina rye Aze kwara mu Paris ariko ntazi iwabo ubwo rero tekereza imyaka mfite noneho nge mvuga ngo nkundana n'umuntu ngo ngo yanteye nda ariko simuze ukungana gutya pe nibora nako nakantu cy'imyaka 16 nge mfite 20 na ukungana gutya koko urabona ndo umuntu wo gukundana n'umuntu ngo nge mvuga ngo wabo ni hehe ngo mama we ngo ninde yapi ubwo se ubugenza gute kugira batagutera inda Nje se njya mpura nawe ngo ambwire ibintu byo kuryamana nawe urabana ibintu biba byagaragaye ku itangazamakuru niyo yagira icyo gitekerezo ntabwo bivuga aravuga ati wenda se mbimubwiye bikaba nagira gute nagaragara ke hari ukuntu abantu baza bari kwitwikira kuri showbiz ukibwira ibintu bidahari abikubwiye wabyakira gute vava ibyiki akubwiye ati rero ndashaka ko tunibanira tunibyarira umwana tuzaba tubana ukabyara umwana se utazi kwa sekuru uyu munsi asige batanga avance vava sojya mu bibi mana we avance ngo bayitanga bavuye mu murenge vava sinagiye mu murenge bayitanga bataraje mu murenge reka daha aha nge nta avance mfite ejo bundi dore ejo bundi twari nta ni ibintu mbona kuri mu magambo n'ukuri sinzi ikinyoma cyabyo sinzi ukuri kwacyo ni ibintu biri aho gusa utamenya ngo se nibyo ese ni ibinyoma ese n'ukuri mbese ni ibintu nyine biri aho gusa tu aravuga ko utari umusirimu nibo dutanga avance umva nta nsi nka umusirimu Nabone ndinge se ndo umusirimu ariko ndumunya cyaramara nabyivugira eh ago ndo umusirimu kabisa twajyanye wanyu mu cyaro inyamasheke tubona abantu barakwishimiye ubu none no bategereje kubona bazaneye n'umukwe aha abantu baho bose baravuga atari ko vava ubwo ko kugiye kwemera aho ngo ubikigari n'ukuntu babeshya wakomeje kwishakira imibere ukazaza gushaka inaha nuko ubwo rero nyine aba ari abana ari abakecuru ari iki kuko mba nkunda gusangira nabo mbese nta muntu wakumva ko najya kure yabo baba bumva yuko nyine nashakisha imibereho ubundi nkaza nkashaka hafi yabo ejo bundi rero turaje tubonye tukubonye wagiye kwarayira wagiye kumwereka umukwe we Mugezeyo waguhingwa kiraba ari story sanswe ntumvishije ukuntu yamubwiye Mukuru wanjye yarambwiye ngo ati se vava tibura ati njye atirayira rya nshimisha ati wibeshye buri kubeshya vava wacu ati ubundi saba yabeshya mwabibwirwa n'iki bundi buri ariko ubibona vane atari urabibona ariko se ntagupfa guhita ubibona none se uyu munsi mumeranye gute sha nyine arampamagara gusa akambwira ngo hari umuntu wamuhamagaye nyine mu bantu babafana ye ibyo ngibyo bira urukundo ruragurumana ehe gake gake ni nk'agace ujya umukorera kugira ngo yishime umukunzi wawe kuko abantu baratuntu twinshi bakorera abantu hari abaha impano hari ababasohokana hari abakunda kubahamagara hari nabo baririmbira dore ko uyu ni umuhanzi w'umukorera iki cyo gihe sha ikintu cyo gusohokana rero burangewe iyo umusore ankuye nk'ibihumbi birenze 25 ndababara urumva kuko atari cyo cyanzanye sinakubwiye ko naza ngo nje gupa n'urupagaso iyo wishyizemo umusore ukumva ko uzajya umusohokana ubundi umusore ni usohoka n'iki umukobwa rero ujya kumwishyiramo bikagera kuri rwa rwego rwo kujya umuhanu twakoreye nibwo uri bushiduka bakwirukanye mu nzu y'abandi nge ntago njya nibona kuri rwa rwego rwo kuvuga ngo ndakunda umusore ngo mushiriraho kungurira nge sako gakoko akangurire nka gatamira ntikambera aba ni nge ukagura se nge sako gafa akangurire nka gatamira ntibyambera none abari nge ujya kukagura wajya ntabwo biba byoroshye uramuhamagara nyine bisanzwe nta bindi byo kujya kugurira amakado kujya gusohokana keretse wenda yagutereye ivi cyangwa se yakujyanye mu murenge ukabona nta nkweto afite ukavuga ati ariko nabonye umuntu yambaye inkweto ya 40 wenda ni urugero ndayafite reka nanjye nyigurira umukunzi wanjye naho ni umuntu biri aho ku munwa se nta gikorwa gihari ngo muri gufatanya uvuga ati nubwo turi bushyingirwe mu murenge ariko nta nkweto mfite undi ati nta kanzu mfite suzi ko ariko bigenda mu rukundo ye umwaka avuga ati rero nimba we nta mafaranga ufite njye amafaranga arahari nkubungira umuterankunga wo hanze arambwa ati umunsi wagiye mu murenge nzagukodeshereza iki nzakugurira ikanzu
Nicyo wa mutara nkungagira gutya kwereza nk'ibihumbi 100 wendi kanza ari 50 mu rugero. Ubwo rero umukunzi wawe nawe wamugurira inkweto nziza yayibuze. Naho rero bya bindi byo gukura na by'uburyarya nje sinjya mbyibona. Tuva gusohokana umushere batazamukura. Yewe bazasohokana. Bazagenda batware. Nago babara. Ya kare ka ntago nababara. Wenda yo mazi yurayagura wenda se niyo fanta ariko inkoko ifi nukuri n'inzu ntago nabasha kuyishura bakabona fanta none ngo hari hari n'inzoga zihinda ibyo bindi kure kubera imibare mba nifitiye uzakenera kunkura bro azihangane ntago bizavamo imana ihoraho mba mfite imibare Mba mfite imibare nago byankundira. Ubu nago ubukeneye kwambara kano gapito y'impeta ifataho neza uri. Nuko se nkayambara nyiyambitse. Fataho uri buribi. Reba ko n'umuntu ubyambaye babisa neza. Ne ni keza ariko hari uwakakwambitse. None se ubu nago ukeneye ngomba kujya musohoka nakiri. Ahubwo se kwimeta ndi kumva iremereye kubi. Iraremereye imeze neza amenya ari yisa. Ubu se guragaye. Iyo ngiye gura nk'ibihumbi 300. Ko mu kizu kera da. Kosa ni nka nabandi kugura. Ngo 300 by'impeta se? Iyi ngi yamakigura yamakiguraye mu 200. Nakazi kanyu da. Cyangwa uzo tagura zimwe za ndabugo. Nzigura nzigira nte. Ugiye kuyambika umukunzi wa. Uri kuyibona neza ari? Oya mana nacyo yishyira mu rebe uko bimeze. Ngo 300 kirema se ngenge nambara impeta ngiye. Mera oya mera nkuyambara rebe uko bimeze. Reka da wapi? Nako napfa kwambara impeta ngiye. Gise kumbu ngise kumba nyama. Nyine buzambaye nyine kuko uzikunda. Ngengera ngo umuntu yambara impeta afite uyi mwambitse. Uzige impeta ihenda. None se wende we kwambitse? Ngiye mfite umugore. Yee. Ibyo nibyo. Abyuze? Njya numva bavuga ngo hari nizigura ngo niba ngo ari na miliyoni 5. Umukunzi waza mugura impeta yangaye. Yego murengeze. Abare kuyingura abare ngiye umugurira. Ntacyo muteranya ariko. Gufatanya nk'inyamasheke dore inyamasheke inyamasheke y'umushyiro waje kugusura. Umubagira inkoko. Siko bimeze? Ndabizi. Twajyanye n'abaje abantu babo barambira ngo udafite inkoko hano. Waje gusura akayibura mu rugo ngo asubire ngo atazagaru. Ese ugiye kumera nka mama wanje mbanje. Dukora ikiganiro bwa mbere amagara ambira ngo ariko se nyabo ngo bura koko ngo nibyo ngo ura musore ngo aragukunda ariko naza ati naza mubagira isekurume naza tereka gasekurume hano kagahene nka kamubagira. Ni sembeze. Nino arese wa muhiyo sekurume kayimuha akayizana gute mu modoka ni muzaduha makoko masaki. Ye ubwo rero aho iri barayirye ariko sahitari nabwo ni ngombwa ngo bibitegeko nyamara vuba ufite ubwenge bwinshi cyane ukuri da ahiri yo nkoko barayirye ariko ahitari nabwo ntibituma batarya ibindi nako biba byoroshye wambaye agatimba urasa neza uri kugenda uri gusohoka uri umukatolike nawe bitabera ari umukatolike reka ta uri umwadepe uri umudive usengera na gusengera mu adepe usengera mu adive hariya mu giporo usengera mu badive ire ba uri gusohoka mu rusengero wambaye agatimba abadive bagira ubukwe bwiza bagakimbagira rwose ukabona hahiye koko Uriba wawe murasohoka mu rusengero hari arwa badive hari hano yo mu giporoso se nepo wagize ngo no gupfa gukora ubukwe ubukwe bukorwa n'amafaranga ntago ari gupfa gukora ubukwe kwa gukunda bazagufasha ubukwe ntabwo nyine nose babukoze kubera abantu babafashije ye birashoboka ko abantu bashobora kugufasha ariko nanone nawe ukigirira urwawe ruhari wambaye agatimba uri gusohoka wambaye neti zawe ugenda bakuririmba garasharasharasharabe ndabese nge mba mpora ndwaye igifu kirandya mu kwa mbere mba nditegura ko ndi bupfe najya kubona nkabona ngeze mu kwa munani nkitegura ko ndi bupfe kuko kigeze kundya nsaba dokiteri kunyuza mu cyuma musaba kwa mbagaranga kuko natekerezaga cyaranyukiraga cyane nkavuga ntigishobora kuba cyarajemo kanseri ugwancisha mu cyuma arambwira ati rero mbonye ufite igifu gusa gisa nkaho cyapfutse ati namibe ati ibyo wishyiramo ngo urwaye kansa ntayo ndavuga nese kwa n'igihe no kwa muganga bashobora kukubonamo niyo ndwara ntibanabikubwire ati hoya ati nuko kikokera gusa ntukayongera kurya urusenda cyangwa ibintu by'ibigori
ariko ngiye rwose ibintu by'ubukwe mana ntabyo natekerezaga kuko numvaga kinjya nkavuga nti wende giye cyo gutakirageze cyo gutakirageze ubwo rero ibintu byo gutekereza ngo ubukwe ngo nzashingirwa ryari ntabyo natekerezaga nahoraga nibaza nti wende bashora kumbaga bambaga sinkire igiye cyo gutahika bakirageze kuko nta n'umuhungu nakundanaga nawe ngo nishyiremo ngo koko ngo sheringa ubuko ko ngo ndapfuye ngo sheringa ubu ntituzabana ntawe ubwo rero nabaga nicariye aho ngaho imana igende nyongera ndi mahirwe ya kabiri none burakeye bati bavu mukunzi waraje sinzi nimba ari byo nimba ari ukubeshya ubwo rero buri muntu wese afite icy'Imana agize gute yamuvuze ngo niwabonye Jacques ngo burakeje gusezerana n'umugore bugacye yapfuye ubwo rero nanjye nahoraga mvuga ngo mana iki gifu kimereye nabi kimereye nabi bintu by'impango y'ubukwe bintu by'impango y'iki ntabyo napangaga naravuga ngo isaku isanshobora kugira gute guta kandi noneho nakundanye n'abakobwa benshi b'inshuti zanjye bose barapfa hari inshuti zanjye z'abakobwa nabyirukanye nazo twakundanaga hari ababaga i Kigali babiri umwe yishwe n'umutima undi bamuteragura ibyuma babiri batatu babateraguye ibyuma witwa Nyampinga abantu bose baramuzi w'inyamashyaki bamuteraguye ibyuma hari undi witwa Perusi nawe ajya gusura umusore kuri ndu bikarengera nawe amutera ibyuma mbo hari undi nanone w'ikimpindu we yabaga naho i Kigali bamwita Yerari nawe bamuteraguye ibyuma ubwo rero abo bakobwa barambabaje urupfu rwabo ruragenda runshika ku mutima urumva rero ntago nari gutekereza ikintu kiza byanze bikunze natekerezaga yuko nanjye shobora kugira gute gutaha noneho nagenda n'ikibogora baganga bose basaga bakanyirundiraho bakavuga ati uyu muntu azwi n'itangazamakuru twe kurangara reka tumwitewe noneho rero nari ntegereje kuvuga ngo se mwabonye mfite ihe kanseri mwabonye se ariyo mu gifu mwabonye se ariyo mu mara mwabonye se ariyo ati ntayo twabonye ariko nabwo ntago nigeze mbyitaho kuko kirakomeza kikanjya baka nkafata hari utunini bampa ngo twica mikorobe nadufata kikafata ku maso byako kanya ariko n'ubundi ntago gikira ubu rusenda sinkira ukoraho mbese ibintu bisharira byokera n'igifu sinjya mbifata ubwo rero ubu ibiraho ngaho ubukwe butangwa n'Imana ubukwe bugatangwa n'umuryango bugakorwa n'umuryango ukomeye no kuri vava ngibyo ntajya ntekereza we nawe urakomeye vava rekata no namvishe ngo numwesheri wawe ngo numukire nshobora wenda kubukora kubwo ari impano nahawe n'ijuru ijuru ryarye byabyemeye ariko ku rwange ruhari ku vava nice yahangaha ntabwo ndebe ubuko ntabwo rero hari igihe ushingira ku musore ngo arazana inkwano ukumva ngo inkwano yabuze mbese urumva bwa bukwe wabukora gute abiwanyu njewe inkwano wa mwabana ntago byakunda n'ukuri ntago byakunda wamana we niba utazemera yuko nanjye nzambara ikanzu ngo ngende habona uzareka nipfire niba utazemera yuko mama wambyaye akampe ku mwaka n'igice abona niyo mwicupa ngo ayisomewe uzareka nipfire naho rero ibintu byo kuvuga ngo uragiye ngo ugiye kubana n'umusore nta nkwano iwanyu ntibamuzi nyogosenge azategereza kuvuza impundu ahebe harya wubwo uri mukobwa kimu by'ukuri hari uvuga ngo nyine hari uvuga ati nta mikoro mfite ariko ngwino tujyane igihe nikigera nzajya kwirega wowe ni mwiza ariko hari ushaka ngo umumare imyaka itanu icumi ataramenya iwanyu ubwo se uwo ni mukwe nyabakiwe ko ari mugabombwa ugasanga umuntu amaze imyaka itanu icumi mu mujyi wa Kigali ukazi wanyunguzanya abuzukuru ntibazi umukwe wabo ari mayibobira aho ngaho mu mujyi irigwa idefiriza imisatsi irigwa ipfumuza amatwi ubwo si ibyo ni ibiki mve hari ubusirimu bufite bene bwo ngewe icyo gisirimu sinkirimo niba adafite inkwano azirurerere urumva izo miliyoni ebyiri ntago zihari ariko nibura zana n'ibihumbi na magana atatu cyangwa na magana abiri uvuga ati iyi niyo nkwano nabonye kuko inkwano yahoze ari ishimwe si ikiguzi urumva uba wumva nka dogita yimaza gukungahe yego murengezi mbaye ntazi na se na nyina burya ababyeyi iyo bamaze kumenya ngo umusore ni uwo kwa Karekezi cyangwa uwo kwa Karabudiyane cyangwa uwo kwa Dawidi aravuga ati Dawidi ni umugabo ntibyanze bikunze Dawidi azaha umwana w'inkwano naho se sinzi famiye ye ndakubwira ngo iyi famiye izavamo inkwano ntayizi we urumva namenya ari ibiki
niwa famiye ari nko kwa nyakwipfira nki wabo bavava navuga nta ariko rero barabantu nabakene ariko no barabakene bafite agasambu wenda ntibaburiyo myumba ati bagurisha cyangwa nizo kaho akaba yabona nk'ibihumbi 200 cyangwa se ati eh ati Lazaro ni umukire urazaro ni umusaza w'ikarengera abantu bose batanga urugero ati kuko acuruza iki acuruza amabara fat ubwo umuhungu wa Lazaro byanze bikunze inkwanira hari ye ubunda ababyeyi batekereza ku nkwana ruko bazi umuryango umukwe wabaturukamo ye yari umukene bababizi ni yari umukire bababizi ye nago biba byoroshye naho Dr. M rero ntago nzi ngo bimeze gutye ngo yabone inkwana ni cyangwa ngo nayo yabona simbizi sumva ko ndakubwira ko ukundira iki cyane umva shano kuri mbana sembeze byansaba kutekereza ibintu byinshi rwose ibyo ubona gukundira iki ndese ndabizi haraba bakunda ngukuntu ngo bakunda gusenga haraba bakunda no bakuba ngo ubiteye no ko ngo ari abakire ndese ndasenga njewe haraba bakunda no bakuba ngo ndagenda nkirirwa ku wa gatatu no byanjye byo kwirirwa mu butayi ngo tuterepikanse ngo tutereve mana ngo ntabyo nshobaye se narabikeneye jewe niba nacyo kizajyana umuntu mwijuru nge sinzajyayo naho bakundira amataye basigaye babyita ngo nyasha nge nta nyasha mfite nta nyasha mfite sinanasenga cyane nawe arabizi nge singe nkunda n'umuntu usenga n'umugabo usenga sinamwemera umugabo uhera ku wa mbere yirwa agenda na bibiliya ngo yagiye mu buta inzara ikatera urugo nge nkajya mu murima njyenyine rero ngo agiye gusenga naza kugukura nge wajye usenga ku cyumweru se cyangwa ku isabato cyangwa ukagira umunsi umwe mu cyumweru ugenda gusenga hari n'abakundira ngo bafite amaso meza none utanga ngo nyashe nko kubivuze hari n'abakundira ngo batiye neza cyane ngo n'abakundira hari n'abakundira ngo ko yabari kumwe baberanye baberanye se gute bicaranye gutya bakabona baraberanye gusa bari kumwe ngo hari abantu b'umuntu ko rero bira n'ukubeshya kirane cyo kera buryo umuntu muberanye ni umuntu uzaba nk'uko uri ku ishuri akaba azi neza nimba uri ku ishuri kurava ushonje akaba azi neza ngo niba ari aka kavoka reka nkabikira inshuti yanjye akaba azi ngo nimba ari iki kijumba reka nkibikira inshuti yanjye nzi ko inshuti yanjye ikunda udutunda burya kwa kundi umenye icyo akunda nawe akamenya icyo ukunda niho hava iki urukundo nabi ndivuga ngo nyasha ngo umwe ni muremure ngo undi ngo ni muremure ngo bose ngo barareshya nta mugore ujya ubona mugufi y'umugabo ari muremure cyane nta mugore ujya ubona ari agakara umugabo ari inzobe ikintu gihuza abantu n'abandi nicyo nakubwiye urumva utazibwira ngo uzaba uri umugore ujye ujya mu rugo uteka inusu y'umuceri ngo niyo umwana umugabo asanga wogeje isafuriya ngo urwa rugo uzarubemo nawe natora ibihumbi 500 azagenda ku muhanda agenda agura ayo mata cyangwa agura ayo mandazi kuko nawe asanga watetse ibiryo wagize gute bimaze ubundi bajya bavuga ngo ubwiza bw'umugore ni umutima wiwe urumva no kwakira iki abashyitsi naho ibindi bya nyashi by'ibibuno byo ni bikimana simbizi uje byumva ariko wabivuga simbizi buri wese ni uburenganzira bwe uje umva wabivuga ariko bavuga ngo utazifite wapi njya numva babivuga ariko ntabwo abasore bose ariko bateje hari n'abageze mbona kuko ikiganiro kivuga ati njye mfite iminwa myiza cyane oya ntabwo nabivuze gutyo navuze ni abantu tujya duhura bakabivuga b'abagabo bakavuga ngo iki hari ukuntu uhura n'umuntu akiterera urwenya biraho gusa bitamufasheho ibyo bavuze ngo icyo gihe umva simbyibuka ni abantu njya mpurira nabo hariya haruguru bafite gurupe ngo bita amigo ashobora gutera urwenya uyu munsi wabwira icyo umukunzi wawe vava ntacyo pe icyo mubwira ni cya kindi mparamvuga kandi nacyo ndi gushaka kugenda nkigabanya kuko nimba uhora ubwira umuntu ngo ndagukunda ntumenye ngo ni uwahehe ntumenye ngo famiye ni iyi ngiyi biba ari ibintu nyine mbese bigize aba ari ibintu cyane cyane ushaka no kujya kubareba ababyeyi be urumva akenshi barayira yanakubajije ngo ndetse nugerayo bakakwanga ntibifuze ko ukorera rya ababyeyi bati uyu ntabwo watubera umukazana nugerayo bakabyara ese ubundi wowe kuki wumva ko wajyaho wumva bavuga ko batakubera umukazana ubundi ntiyaho weretswe njye nta mubyeyi wagera wambwira ko adashaka ko mubera umukazana rega ureba umuntu ukamumenya ye usibye ko abantu bagenda bagira ibihe byiza
byo kugira amahirwe baducanga canga yewe ukavuga ngo uraho ngo uko byagenze gutya ngo nange ngo byagenze gutya hari abafana benshi ngira bajya bambira ngo twe twashatse ngo kubazungu ngo dushaka kubazungu ngo tumenyana nabo ngo tutazi imiryango yabo ngo tubamenye nabazungu nyine none se twe turabanyarwanda je ubwo rero ntago nshaka ko nge nagera kuri rwa rwego rwo kubwirwa n'umubyeyi ngo sinshaka ko ntashaka ko mubera umukazana wowe urinde ujya aho bakubwira ko badashaka kubabera umukazana wane aho weretse ubundi bitaye mukanze kujya kwerekana nyakuba president wa republika imana izamuhemba ijuru simvuze ngo imana izamuhereza umugisha arawufite ahubwo izagerekeho niki n'ijuru muri umuntu wakuyeho ivangura rya moko imana izamuhe iki umugisha je izo ngo zabagaho urwanda rwahambera urabizi hari naberuye barambira bampereza ubuhamya umumama arambwira ati nashatse muri urwo rugo bavuga ngo ndi umuhutukazi ati nageraho bari kuvuga bambo n'abagacicika ati umugabo aranyimura amaze kunyimura anjyana kure yabo ati nabonye amahoro muri njyaye umwana ngo bajye bamubona bakavuga ngo ni sekuru umunyandamutsi ati wowe ukavuga ati mwebwe muri aho muri mu mahoro ya perezida mufite urwanda rushyashya tubari kukwereka urwanda rwa mbere rwivangura rya moko nyine barinda kuvuga ngo ntago we watubera umukazana wowe ugiye gukora iki wajyunye aho weretse uyu munsi ko dogita yemo atari njyewe uwo muryango uzambwe nubona mbonye mbwira iryo jambo uzangashye ngenda kureba gutya namara kukureba nkabona niba uri umubyeyi cyangwa nkabona niba uri inshinzi nkabona nimba uri umugira neza cyangwa nkabona nimba uri umugome ntakura nkakwitegereza nkaba ubundi babajya gatubwira kera ngo ibisiga biguruka ari umunani ukamenya igihaka uwo muganye mama yajyaga wutubwira narawukuranye undimo ibisiga biguruka ari umunani ukabona ukamenya igihaka icyo ari cyo iyo wakomeje kukitegereza rero umenya n'icyo gihatse ukagera ukabona ngo ni inshinzi hari ukuntu nk'abantu b'abagore b'i Kigali usanga ntabwo bakire bose ariko bakunda basabana n'abakene urumva hari umukire ukira hara yibuka aho yavuye hano umukire wakize cyane mbese utasabana kukuzajya ugenda kenshi usange ngo ntahari ntago aboneka ngo ni ugusaba randevu urumva ko uwo nguwo kugira ngo abe ari tayari yo gusuhuza umuntu wese abonye ntabwo biba byoroshye nyine nimba uzi ko uwo muryango ari ukumeze wowe ubugira mu iki uburirira mu iki je impamvu nariraga ko njyanayo rero nariraga kujya kureba utekereza utuhaka iki nuko ubwo rero niba atarabikunze avuga ngo azansurira muri ghetto sinshaka ko ansurira muri ghetto niba ari ukunsurira muri ghetto azajya azi iwanjye ansurira iwanjye nk'uko ansurira iwanjye nashaka kumenya se na nyina nkamenya n'umuryango we ntabwo nshaka kumenya muri ghetto yiwe niba ashaka kuguma ko musura muri ghetto ajya azansurira iwanjye muri ghetto ntacyo bindiye je nawe ngero numvaga namenya uwo muryango ngo uteye ututekereza icyo uhaka iki kuko wakwicara ku mutogoto w'inkono nushaka wicare ku ijambo yuwateretseho ya nkono niwicara ku mutogoto bizarangira bayiteruye nari umushi wabaye ikigoryi usanga abafana ngo buretse ngo umutwaze gake sibiki niba umusore akubwira ngo ndagukunda amezi atanu agashira urumva ntuzi wabo ntuzi hehe uba uzi ko wa musore atari gutwika kandi njyewe rero ubu sinshaka umuntu ntwikiraho ni ukuri naratwitse kugeza aho ubungubu aho nanyuraga hose nasangaga hakongotse sinshaka rero umuntu uguma kunkongoreraho umuriro bari ba gasaro hari bande bose nibagende batwikane hari ba gasaro hakaba na ba jaki hakaba na bande bose ntago mva ari njye yabonye azaza gutwikiraho kandi njyewe sibyo ko satani yaba yarananyibeshyewe njye sinjya nkunda gutwika kuriya mvuga ibintu bidahari ese papa yagusuye agusuye imvura ikagwa cyangwa mukumva murananiwe mujya no kuryama akansura imvura ikagwa cyangwa kumukumva murananiwe mwa muri guteka muri kuganira ubwonko bwa mwakoresha kuryama ntabyo kuryama ntabihari kuryama ntabihari kandi noneho Dr. M we niyashe kunsura aravuga ati reka ntahe kare mu rugo iwacu haba hari za kamera wenda ngo bataza kubona natashye ninjoro nibyo bayitekerereza ubibona gute yavuguye gutyo mbibona gute sitavuga nti wenda buriya nimubakire ndetse navuga ngo ariko uko nahabonye nyine n'amaso yanjye nabonye nyine n'izo kamera zihari ariko sinzi nimba ariho mu rugo iwabo nimba ari muri famiye yiwe ntabwo mbese none se wenda harabutse aba nk'ikibazo cy'uko ari burare akarara zisa njyewe hari ikintu gishobora kuntungura njyewe
ntacyo nge nize amashuri y'ubuzima nta gishora kunungu uwo wamureka mukaryama mukaryama bugacya nkabyuka babaye batatu kwa batatu se no gupfa kuba batatu icyo giye baba batatu nayo wabyemeye nese ndakubeshya yuko baba batatu byagutunguye njyewe rero ntago njyewe nzatungurwa ngo abantu babone ngo mva baratwite niba banantwite babazamenye ko nanjye nabigize mu iki uruhare kuko njyewe ntago ndi mfite imyaka 16 ngo banshutse ntago mfite imyaka 16 ngo nzajya ku murenge ngo njye kureka umusore ngo yantendanye mu isume igihe nzemera kukamanika mugani wa mama niko ajya avuga nzaba nzi naho ndakura isume nta muyobozi nzajya kuyaka igihe nzemera kubwegeka mugani we nzaba nzi naho ndakura ikimubeshaho nta muyobozi nzajya kugira gute kucyaka bajye banagerageza biha bagirire impuhwe abayobozi uko ngana gutya mfite ubwenge wajya kumva ko umuntu ngwaje kurega ngo umuntu ngo umuntu agutera induri kureba hehe mu byukuri ubigenza gute wabigenza gute cyo giye kugira ngo ubuke mu gitondo utabaye batatu Esa urinda kurarana n'umusore kuburi bumwe gute bundi nge nana gusohora buryo umwe nguje kurara wababuza aho ujya kugangi kase ko uba wuzuye imitwe gusa nta gusohora kandi nka gusohora nabi ashatse guko kuzana ngicyo gitekerezo wabigenza ari kwibaze ngo araje ngo aje kurara n'indushye sabuza aho irara tuyishakira icumbi kwa mudugudu mbabarire cyane ma Nuko kujyana kwa mudugudu akaba ari ubwira ikibazo ufite cyuko abuza aho urara ukamuhiranga muntu kwarara. Niki bitujya kunda kukubwira ukumva ibyo utashaka kubikora. Kera yajyaga mbwira ngo ngwa nteye indango naza ngo nkabi wabo. Ngo ngwa aramutsa nteye indango tutarabana ngo najya kubi wabo. Hajya kubi wanyu. Bugacya nkategereza igikoma. Saa sita nkategereza ibiryo. Nyoko akanyuraho mbwegetse nice se naba nice hasi ku makaro naba nice ku rubaraza naba nice ku ntebe nka kuri yo shusho ntwite mba mu rundi rugo rwo yego murengeze naravuze nireho kugira ngo nzapfe niyahuye wampanka we uzandengere n'ukuri abasore b'ikigari ubushobora gutifava rega abasore b'ikigari abasore b'ikigali njye ubuvava ndi umuntu uzindukira muri filime nkajya mu biganiro nkavayo ntaho hariyo ahantu mamaze umwaka n'igice nahagiriye umugisha nahaboneye inshuti hari izingira inama hari izimbwira ava vitware gutya kandi nanjye navuye iwacu Nyamasheke nzumuruho pe bambe nepo umuntu uvuga ngo yatunguwe n'umuntu utazi umuruho wariwe naho njyewe nahuye n'umuruho ku rwego rwo hejuru narabagaye naravomye narahinze nacinshuro bishoboka urumva nzi icyiza cy'umuntu ufite umugabo nzi n'ikibi cy'umuntu udafite umugabo wabyariye aho ngaho ari indushye kandi njyewe nakuze mfite n'umubyeyi umwe pe ngerageza kugirirwa amahirwe yo kudufasha nawe Imana iradufasha nawe ntiyahita apfa ubwo rero nta mpanuro n'imwe mama atigezamo ye nindamuka ntwisi yo ndanzaba nabihisemo ndi kuvuga ngo wenda se ngize imyaka 32 ni urugero nta musore uri kumbwira ngo tubane reka ntazahambishwa iki ikara wa mwana nzamubyara ariko ari ukuvuga ngo mfite ubushobozi bwo kugira gute bwo kumumenya no kwicara uko ngana gutya rero ndice nk'igihone barakubajije bateze mu koko uri hane ndatwite utwite ndayande se yemuhungu wanyu Dr. M muzira ngo hese wageza huti yande yinda yagutenda suri kureba hati se tuno ntanga tukuburi harya ubwo urumva mu baratari bo bawiteje ubugenza gute vava kugira ngo wenda nizere ko kuva bava mu cyaro utaratutaratenga ngo hababyeyi umva njyewe nongere mbisubiremo na Dr. Emma mbabarira azarebe iki kiganiro ni ukuri umenye ko aho uri hose niba uri kubeshya uyaruriho amakara urumva njyewe ntago njya ntwika mu buzima bwanjye nabwo Imana ngo Mana uzamfashe uzampuruko yaba urwaye amavunja nzayahandura yaba ari ikimuga ariko aba ni umugabo wanjye dushakanye byemewe n'iki n'amategeko none ibyo kuvuga ngo vuva ngo ubihandura ingute sinjya njyewe ngo mvuge ngo ndafata ngo basore ngo uyu ndagendana nawe wapi ndituriza havuga ngo Mana igihe nikigera nimba se ari miliyoni nshaka ninyibona nzinjira mu rukundo ubundi niyo bije nari narihaye kuko nararebaga iwacu umusore kugira ngo amusezerane ku murenge mama mwavanze iki
umutungo niba afite 1500 naho uzana ibindi 1500 mwagura igibanza mwagura igipimo kikahwa mwagura igisate runaka cy'umurima mukagitera urutoki mukajya mwirwa mufatanya umwakamena y'ifumbire ndagacukura icyo umwaka ariko anije umukobwa bari mwiza nta kintu afite wenda mukabana nawe ntago bikunze kubaho ntago bikunze kubaho murenge wa Kirimbi murenge wa Karambi ubu nivanga mutungo ubwo rero ndavuga nti rero reka mpaguruke mama randeze ndakuze ntago nzana mubaza niki nikizambeshaho muri rwarugo n'ukuri naje ari cyo kinzanye bore ibintu byo kujya ngo urabeshya vuba ngo uramukunda ntago urabimbone niba banaza ngo no kugira ngo unyicire ubuzima unteri nda nturambona kuko mba nibereye mu mibare nk'3000 yansize dushobora no kwicarana navuga ngo nguterekeye ayo mata hariya wenda n'umugati cyangwa utunganyirije imbuto kuko Dr. M akunda utuntu tw'utubuto tw'udutunda twatundi tw'imigozi ya matunda y'imigozi ubwo rero nimbaje kunsura mba numva ko ndi bumwakire hanyuma mu byo mutegurira nkamutegurira n'ibyo akunda ubwo rero niba amaze gutunganya izo mbuto nkaziguhereza wenda ukazirya mita nongera gutekereza ariko naje Kigali hajya nje gukora iki harya mfite amafaranga angahe 10,000 wenda ngiye kugura fanta nyuma nda ntamazi reka nzana amazi gusa kuko niba ari 50 ni nongera gukora ibindi 5 mu baro wabupfuye harya nzishyura inzu ryari ejo bundi ku itariki 6 harya gaze yashize nibyo niba ari izo mbuto reka negura izo mbuto niba ari umureti ni umureti nimba ari amata na amata ibindi by'amasikori ibindi by'ibiki ntabyo njya kugura ubwo rero ukaga umurya za mbuto wenda nanjye ndi muri iyo mibare ugashinda kubara nta kwitayeho kandi ari iyo mibare nibereye nuko nimereye n'umushyira urumfite imyanya nuko nimereye uzamukoresha ikiganiro mubaza ati vava mujya muhura akaba yagusoma vava abakada nshobora kugutekerezaho byako kanya nturamusore ni mwiza ye ntari kuburiye wa mubyara w'umwana nyuma nagera mu rugo ariko sindi igicucu urazambyarira umwana nibujya bucya kamwira ati umugati uri hehe nambaza ngo papa ari henze avuga ko ari he reka ntabwo umwana ubushongore bwe n'ubwiza bwe nanjye mfite ikimana mvuzeho ariko abanje kubitekerezaho mbese ntekereza ku kintu ariko inama mu mutwe wanjye no mu mutima zikaba nyinshi zikaganza cya gitekerezo ukamureba akavuga ati ndikumva twabyana umwana ye ukareba face y'umuntu ubwayo gusa ukayikunda ntuzimurimo ntuzi nimba wa mwana yamubyara akamwitaho ntuzi nimba wa mwana yamubyara akamwemera ngiye buri Samantha mbere icyitegererezo pe uzi kugira ngo umusore aguterere ivi nyuma guterinda n'umutere ko umwana mu kiganira mushibure ngo se wamubyaye harya wako gahinduza gakwiza he mwana w'umuko natari unano kugenda musoma ngo nigumbira ngo yagiye bitekereza ngo kabe gukumva ngo ari bibi ngiye wa no kuri ku Imana ngiye ukuntu yagutse zinya nsamaduka hanegeye nge ngeraho nkabwira Imana ndi gusenga ngo mara nushaka usanyihera urugo kuko ndi umuntu ushobora kunyurwa n'ubuzima bwanjye ndi umuntu ushobora kurarira icyo gikoma ndi umuntu ushobora kurarira ubwo bugari bugacya nkatekereza ahantu ndajya gupagasa bugacya nkatekereza ahantu ndahinga ahantu ndafura hari ukuntu njya mbona abagore bicara aho ngaho bakavuga ngo twebwe ngo twaburaye ngo tumaze ngo iminsi ngo tutarye iyo njya mbona aramfite amaboko abiri n'amaguru abiri aha nazenguruka ku bipangu bakajya banyiruka ariko nabigeze nabizengurukaho ntabwo naza nje gusaba naza mvuga ngo nta kazi mufite ko gufura nta jaride mufite idakoze ntago njyewe nshobora kujya imbere y'Uwiteka Imana ngo mana ngo nabura kiretse ndwaye si umuntu aburara gute afite imbaraga ntushaka n'uhingira kuri nyakabyiza akaguha 1,000 reka nago biba byoroshye ubwo rero njyewe rwose nepo ikintu cyo kuvuga ngo ngo njyewe ngo vava ngo nagiye ngo nkashimashe umusore ngo nkasomana nawe ntago binkundira mbese muri njye nibyo biba bimbereyemo kubera iki utamushimashima hari nabo njye asanga babicaye ku bibero kajya mufata akamwidunda akamwidunda nkamubona ari kumusoma mu mutwe ari kumusoma ku mabere hehe hose ibyo byose iyo byabaye niho bikurura iki nibyo bikurura bya bihe bibi nawe ugishaka kubigukorera njyewe nabonye ateye nkanjye nawe ntago ajya asamaduka ngo avuge ngo arakuhobera ngo agusomagure bya bindi by'abasore cyangwa akwiyegereze ni umuntu uri aho ngaho njyewe n'ukuntu uza kundeba wenda se nagusuzuguye wajya kumubera nkaguhereza umukono iyo rero umuhaye umukono yakiru yabona uramuhobeye akaguhobera yabona uravuze akavuga yabona uraceceza agaceceka ni kwa te Dr. M ndi kukubwira yuko nta gihe njya ninjira muri mudu yo kuganira nawe ibyo ngibyo mpora ntekereza uko ejo nzaba ari umwigize mukundana kera akajya abikora sha ntawe kuko ngengera n'amahane y'ibara ngiye utangiye no kunzana mu bintu bitandimo nanagukubita ngengera amahane ni ukuri ushatse kunzana ibintu bitandimo washitukana kwashishurushye
ubwo rero gusanga ajya bikorana n'abandi ntago mbizi ntago mbizi simbizi ibyo n'uburenganzira bwiwe ariko mana kuvuga ngo urifashe ngo ugiye kuryamana n'umusore ntarakujyana mu murenge ntago uzi wabo ngo ni hehe niho uzajya ukora ibiganiro ubyinisha umwana ngo wabuze amata ngo wabuze icyo kumwambika hari ibintu bitubaho natwe twabigezemo uruhare urabona imyaka ya Dr. M ni myinshi n'imyaka ya Fafa ni myinshi ntago tuyeba ubwenge bwo kuvuga ngo reka dutekereze kuryamana tubyara umwana uwo mwana azabaho gute ye ubwo rero muri twe nta mwana na urimo. Bivatukana ku musozo n'iki wamubwira? Ah, ikintu namubwira ajye haranira gukoresha ukuri kandi haranira kubinyanga mu gashyo. Eh nta kintu. N'iki wabwira abantu badukurikiye bavuga ati iyi ni filme? Nta abantu badukurikiye, hari abantu bateye abakomenteri, hari abavuze ngo bava ngo yashatse kujya iwabo wa Dr. M narabishatse. Narabishatse cyane pe. Ngo bava arahinda. Ndabishaka cyane kuko ntago umusore yakubwira ngo dukundane. Yo akagira no ku rwego rwo kugira ngo atere ni gute waterera umuntu ivi utazi wabo, watazi wanyu we. Ye ubwo rero kandi nabakobwa mwese mushamaduka mu mugi ngo ukunze umusore ujye ubanza ushishoze uwo muryango ubwe niki ugukunda nta nigiye nta n'uhari ujye ubanza umubwira ati nyereka uwo muryango amenye mabukwe n'uyu menye papa ye ngo n'uyu nguyu kuko buri muntu wese afite uburenganzira bwo kujera ikintu uko acyumva hari uvuga ati niba iwaba ntazi nta kibazo bite hari uko mwa mwarabyirukanye wenda barimutse ukazaba uhamenye nyuma kuko uzi ubazi mbese uzikavukire yabo uzimiterere yabo ariko ngiye ntago umuntu muzi ngo umusore ngo araje ngo ateye ivi hani gyaza ari kugushumika kugasha umutazikuraho ujye ubanza rero ujere neza uvuge ngo si urukundo nirwo ese ibi mbikore ese ibi koko nibyo ese umubyeyi uzabibona azabishima ubwo rero ntago biba byoroshye urumva ndagushimiye cyane murakoze cyane tuzahureje ubundi kwagiye mu murenge wari nyawe warahari se murenge wa kimihurura ntago mbizi kimwe nuko nshobora kujya mu wo mu cyaro nshobora kujya mu wo mu cyaro simbizi gusa abantu bagiye bampandurira ubukwe ngo benshi hanyuma Dr. M rero niwe muntu wabwiye ngo nkunda vava biraho gusa nawe hari igihe kenshi nkunda kumurota ari mu mwijima igihe cyose murose mbona ari mu mwijima ubwo rero nabihuza n'ibyo bambwiye nkumva ntibiri kuvamo kimwe nuko ashobora no kuguhanurira ubukwe wenda mu kwezi kwa mbere bukazaba nko mu kwa munani k'umwaka utaha kandi hakaza undi musore ye nabwo birashoboka Mvuga ndagushimiye cyane murakoze cyane ndagushimiye wowe twabanye muri kiganiro twatinye iki kiganiro kugira ngo gitangiye kugira tugeze ku musozo n'iby'agaciro kuba tubana nawe Imana y'u Rwanda ikomeze ihorane nawe